wasuzumye usanga Imana iri mu ruhande rwawe. Iyo urebye neza ubona Imana iri mu ruhande rwawe. Wa musore we, wa mukobwa we, wa mama we, wa mugabo we mu rwego rwawe. Urabona Imana iri mu ruhande rwawe. Some turasoma hano mu Baroma Abaroma ibice byaho umunani tugiye kureba Abaroma ibice umunani ku murongo waho wa 30 dusome na 31 aravuze ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije nabo yatsindishirije yabahaye ubwiza hanyuma aravuga ngo ubwo bimeze bityo ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde none ubwo bimeze bityo tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izaburite kumuduhana n'ibindi byose amen aya ni amagambo Imana iduhaye tugiye kuganiraho gato n'amagambo Imana iduhaye kumenya iki ni igitabo cyanditswe n'umukozi w'Imana Paulo uyu nguyu numwe n'umwana wa 9 Paulo yahoze ari Sauli yagiriraga abantu yicaga yatotezaga itorero ariko Imana iza kumurobanura imutoranya yerekeza i Damasco Imana imutoranya muvandimwe yerekeje mu nzira y'ikibi nahantu kure Imana itakura umuntu nanahantu kure Imana itageze umuntu Sauli wahagarariye urupfu rwa Stefano niwe wahindutse umukozi w'Imana w'icyitegererezo Sauli yungu yageze ku rwego ubwo bamufatanaga na Sila abwo yari mwivuga butumwa baramufunga baramutoteza baramukubita baramufunga Bibiliya iratubwira ngo ageze mu gicuku ninjoro ngo aririmbye izindi mbohe ziramwumva ngo hamanuka imbaraga z'akataraboneka hamanuka imbaraga za kirimbuzi hamanuka imbaraga isi itigeze yakira ngo ziramanuka zinyeganyeza inzu ngo imfatira z'inzu ziranyeganyega imiryango irakinguka inzugi ziraturagurika iminyururu yari ku maboko y'abantu iracika abantu baba bazima babohorwa n'imbaraga z'akataraboneka z'umwami wacu Yesu Kristo. Paulo uyu nguyu nubwo ngo yari umwe abantu bajyaga bifuza umuswaro bakavuga ngo ubwo atabashije kugera hano ni mugende mu mukozeho umuswaro muze mu buhanaguza umuntu utewe n'abadayimoni imbaraga zari muri Paulo zigakiza abantu. Paulo uyu nguyu numwe mu bagabo b'amateka muri Bibiliya kuko yanditse inzandiko 13. Numugabo w'ibigwi rero hanyuma aza kwandikira rero abaroma arimo ababwira neza imvo n'imvano y'umwami wacu Yesu Kristo cyangwa icyo twifuzaho aravuga ngo hari abantu Imana yatoranyije kera imaze kubatoranya irabahamagara imaze kubahamagara irabatsindishiriza kuko umwana w'umuntu yari kure y'ikiza kuko umwana w'umuntu yari mu mbaraga z'ikibi ndashaka kuvugana n'ubuzima bwawe si igitangaza ko wakisanga uri mu bibi kuko Paulo yarabivuze ngo ngerageza gushaka gukora ibyiza ibibi bikantanga imbere ndimo ndashaka kukubwira iki rero ndashaka kuvuga ko imbaraga zikubase zikurusha ubushobozi ako kantu kumve neza imbaraga zikubase zikurusha ubushobozi ukeneye kwitabaza nyiri biremwa kugira ngo amanure imbaraga z'akataraboneka muri kugira ngo ubohoke mu izina rya Yesu ushobora kwikanga ugasanga ubohewe mu busambanyi izo mbaraga zakubase zikurusha ubushobozi hakeneye intervention y'imbaraga z'Imana kugira ngo Imana ikubohore aho hantu ushobora gusanga warabaswe n'inzoga n'itabi ndetse n'ibindi byinshi nabwo kuhikura byoroshye ukeneye intervention y'ijuru ngiki kintu cyatumye Yesu aza rero yaje guca ingoyi yaje gukuraho yaje kunaniza ububasha bw'umwijima kugira ngo ububasha bw'ijuru bwime mu mitima yacu ijambo riravuga ngo rero harabote kosa harabana Imana yatoranije
Mana ishimwe cyane. Imaze kubatoranyira bahamagara. Imaze kubahamagara batsindishiriza. Imaze kubatsindishiriza bahereza ubwiza. Akira ubwiza Imana itanga. Akira ubwiza mu mikorere. Akira ubwiza mu kazi. Akira ubwiza hutuye. Akira ubwiza hugenda. Akira ubwiza mu izina rya Yesu. Ndimo nda de contraire masia. Ndimo nda turubwiza ku buzima bwawe butangwa n'Uwiteka Imana. Byashoboka cyane. Kushobora gusanga uri umugabo w'igikwerere ariko utagira ubwiza icyo twita favor favor itangwa n'Uwiteka Imana ushobora gusanga nubwo ngo warize menshi ariko utagira favor ushobora gusanga uzu bwenge ndetse buhanitse cyane ariko utagira favor ariko iyo ufite favor y'Imana uje ikugezaho amashuri atakugeza iyo ufite favor y'Imana ikugezaho ubwenge butakugeza iyo ufite favor y'Imana ikugezaho imiryango itakugeza umva iki jambo rivuze rero ngo ababana Imana yatoranije ikabatsindishiriza ikabaho ubwiza ijambo riravuze ngo noneho rero ni de kota ya sive ngo niba Uwiteka Imana tuvuga Nibi yaremye ijuru n'isi turimo tuvuga niba iyatanze umwana wayo Yesu Kristo mwisi ariyo tuvuga niba yadukunze ikaduha Kristo ngo ducunguze amaraso y'igiciro ariyo tuvuga niba koko iri mu ruhande rwawe amen ndafashijwe aha hantu muvandimwe nshuti yanjye iyo widekotive saima iyo wisuzumye usanga Imana iri mu ruhande rwawe iyo wirebye usanga Imana iri mu ruhande rwawe Ukugenda usanga Imana iri mu ruhande rwawe. Mwikote wambaye urabona Imana iri mu ruhande rwawe. Mu biganiro ufite mu nama urimo izazindi urimo urabona Imana iri mu ruhande rwawe. Kwa kundi uri musebye abagenzi bawe urabona Imana iri mu ruhande rwawe. Kwa kundi wifuza ko mugenze wawe ava mu kazi ndetse utari bunakajemo urabona Imana iri mu ruhande rwawe. Kwa kundi wishimiye ko mugenze wawe ntacyo arimo akora urabona Imana iri mu ruhande rwawe. Ijambo ravuga ngo rero niba Uwiteka Imana ishobora byo iri mu de kosivema ngo niba imana data wa twese iri mu ruhande rwa irabaza ngo mbese umubisha wawe yabarinde imana data wa twese yaremye ijuru n'isi niba iri mu ruhande rwa niba kristo wapfuye kubgawe akazuka ku munsi wa gatatu ari mu ruhande rwa nibitimanya umwana ikemera bibiliya iramubwira ngo yasanze gusa n'Imana atari byo kugundira ngo yisiga ubusa asiga ubumana areka ubumana ahinduka umuntu araza abana n'abana asogongera ukuba umuntu nibi ishobora byose riri mu ruhande rwa ngo mbese ngo umubisha wawe yaba arindi nuwambaye inyama n'amaraso ikibazo hano kiri gikomeye mu bantu nturiyo ku mana nturiyo kuri kwa shitani nturiyo uhagaze hehe ubundi bintu bigomba kuvanguka niba uri mu bantu mariramo niba uri ku mana mariramo niba uri no kwa shitani mariramo ese nubwo ngo wifata tubiri iyo ufashe tubiri kamwe karagucika ijambo ravuga ngo niba Uwiteka Imana ishobora byose iri mu ruhande rwawe iyimitse Dawidi mukuye mu ntama iri mu ruhande rwawe iyafashe Mefibosheti ikamukurira Debari ikamujyana i Yerusalemu niba iri mu ruhande rwawe itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu niba iri mu ruhande rwawe umubisha wawe yabarinda n'inzara ni diabete ni kanseri niki gituma ujugunya amahoro niba imana kuko iri mu ruhande rwawe ijambo rirambwira muri yobo ngo iyuzuze nayo ngo ubone amahoro ngo nibwo ibyiza bizakuzaho urashaka ibyiza muvandimwe urashaka ibyiza biza ibyiza iyo tuvuze ibyiza si ugutunga amafaranga menshi ushobora gutunga amafaranga menshi ntuyarye ushobora gutunga amamodoka utayagendamo ushobora gutunga ibintu byinshi ukabiburiramo amahoro tuza abantu benshi batunze ariko ugasanga mu rugo rwabo harimo ihwa ndimo ndavuga ihwa ugasanga ni umugabo w'igikwerere umeze neza ariko iwe mu rugo hari mwihwa ushobora gusanga ari umumama mwiza muri rubanda hanze ibintu bimeze neza ndetse arasa neza mu isi bifatika ariko mu rugo iwe hari ihwa ijambo ravuga ngo noneho rero iyuzuze nayo ubona amahoro iyuzuze nayo ijye mu byawe iyuzuze nayo ikurwanirire iyuzuze nayo igira ibintu diringa hari igihe ushobora gusanga umuntu atunze hari ibintu ubundi tutagiraho ububasha bisobanuka bite kuba umuntu ashobora kuba afite amafaranga menshi ariko wagiye ku meza ugasanga arya imbwija atabasha kurya agafiriti ngo ni ikibazo cy'amavuta ngo ni ikibazo cya hypertension
hari ibintu tudafite ukontrole ariko ijambo ravuga ngo yuzuze nayo ubona amahoro wowe yuzuze nayo imana iguha umugisha yuzuze nayo imana ikuneshereze yinjire mu bya topiki tayasika imari de neva ya grenema imana ifite imbaraga zo guhindura ibintu ijambo ravuga ngo mbese niki cyadutandukanya n'urukundo rw'imana ese ninzara nakaga namakuba niki cyadutandukanya n'urukundo rw'imana niki cyatuma urukundo rw'Imana rugirwaho ninenge ni iki cyagutandukanya n'Imana ese nukubura umushomeri ni iki cyagutandukanya n'urukundo rw'Imana ese wa mukobwa nukubura umushomeri ukeneye amavuta ni iki wa musore cyagutandukanya n'urukundo rw'Imana ni iki cyatuma usayisha ni iki cyatuma kiguhambirira mu byaha ni iki cyatuma umutima wawe wihambirira mu byaha ni iki ijambo ravuga ngo niba Uwiteka Imana twizeye sifa kwake banba haleluya ijambo ravuga ngo niba Uwiteka Imana twiringiye Imana data wa twese iri mu ruhande rwa ngo umubisha wawe yabarinde ngwitimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese ngizaburite kumuduhana nibindi nicyo ukeneye ukeneye amafaranga yuzuze n'Imana ukeneye akazi yuzuze n'Imana ukeneye iterambere yuzuze n'Imana ukeneye business zawe ko ziraninga yuzuze n'Imana ukeneye yuko mu kazi ubona amahoro yuzuze n'Imana ijambo ravuga ngo iyuzuze nayo ubona amahoro utari yuzuza nayo uri mu isi twibukiranye neza twebwe turimo tukurikiranye iyi si ubona nubwo amaso yawe abona amatara yaka ukabona amazu arimo yubakwa ukabona imiyoborere y'isi irimo ikora neza iyi si bibiri yiyita ko ari isi y'umwijima amaso y'umutima ni aho abona ibyo iyi si ni isi y'umwijima kuko satana akimanukira isi yagushije ishyano yagushije ibingi birimo ubona rero byigushuka ibingi bintu birimo bikorekera hano kuri iyi si ni isi y'umwijima ahubwo biteye isoni kuba utarasobanukirwa neza ngo umutima wawe uheze umve icyo Imana igushakaho rero iragira ngo uhunge niba Imana iri mu ruhande rwawe ngo umubisha wawe yabarinde iyo wisuzumye usanga Imana iri mu ruhande rwawe iyo urebye neza ubona Imana iri mu ruhande rwawe wa musore we wa mukobwa we wa mama we wa mugabo we mu rwego rwawe urabona Imana iri mu ruhande rwawe iyo wisuzumye neza urabona Imana iri mu ruhande rwawe Imana ni guha umugisha rero Imana kugira neza mu izina rya Yesu amen shalom shalom.